ku mwanya wa Perezida wa Repubulika. Komisiyo y'Igihugu y'Amatora yakiriye kandidatire 9. Izisuzumye isanga abakandida bujuje ibisabwa ari aba bakurikira: Kagame Paul watanzwe n'umuryango FPR Inkotanyi. Habineza Frank watanzwe n'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda. Mpayimana Philippe umukandida wigenga. Abakandida batujuje ibisabwa naba bakurikira: Manirareba Herman ntabwo yatanze ilisiti y'abantu 600 bemewe gutora bashyigikiye kandidatire ye. Hakizimana Innocent ntiyujuje abantu nibura 12 bafatiye ikarita ndangamuntu mu karere ka Nyagatare na Gatsibo bari no ku ilisiti y'itora y'utwo turere. Mu karere ka Nyagatare, Gatsibo, Gisagara, Kirehe harimo inomero z'ikarita ndangamuntu z'abamushyigikiye, zimwe zitarizo, izindi zitabaho, n'izidahuye n'amazina y'abari ku ilisiti yatanze. Mu bamusinyiye hagaragayemo abantu bagaruka ku ilisiti irenze imwe, nyamara imikono yabo itandukanye. Hari abantu bagaragara ku ilisiti y'abamushyigikiye bemeza ko batigeze bamusinyira: Barafinda Sekikubo Fred kuri lisiti yatanze z'abashyigikiye kandidatire ye ntiyujuje abantu nibura 12 bafatiye ikarita ndangamuntu mu turere kandi bari no ku ilisiti y'itora yatwo, ari two Nyabihu, Musanze, Nyagatare, Kirehe, Gakenke, Rubavu, Burera, Rutsiro, Bugesera, Ngororero, Gatsibo na Kayonza. Kuri izo lisiti hari ahari amazina gusa, nta nomero z'ikarita ndangamuntu ziriho. Hari ahari amazina n'inomero z'indangamuntu ariko nta mikono ya ba nyirazo iriho. Habimana Thomas kuri lisiti yatanze z'abashyigikiye kandidatire ye ntiyujuje abantu nibura 12 bafatiye ikarita ndangamuntu mu turere kandi bari no ku ilisiti y'itora yatwo, ari two Nyaruguru, Nyamasheke, Bugesera, Kirehe na Rwamagana. Mu karere ka Nyaruguru, Nyamasheke, Bugesera, Gisagara, Rwamagana na Gatsibo yatanze inomero z'ikarita ndangamuntu z'abamushyigikiye zitabaho, n'izindi zidahuye n'amazina y'abari kuri lisiti. Hari kandi abantu bagaragara ku ilisiti y'abamushyigikiye bemeza ko batigeze bamusinyira: Rwigara Nshimyimana Diane mu mwanya w'icyemezo kigaragaza ko umuntu yakatiwe cyangwa atakatiwe n'inkiko, criminal record, yatanze kopi y'urubanza. Mu mwanya w'icyemezo cy'ubwenegihugu nyarwanda bw'inkomoko gisabwa n'amabwiriza ya komisiyo, yatanze inyandiko y'ivuka. Kuri lisiti yatanze z'abashyigikiye kandidatire ye ntiyujuje abantu nibura 12 bafatiye ikarita ndangamuntu mu turere
kandi bari no kuri lisiti y'itora yatwo, ari two Kamonyi, Gatsibo, Gasabo, Musanze, Nyagatare, Burera, Nyabihu na Kayonza. Muri lisiti z'abamushyigikiye mu turere twa Huye na Gisagara, ikarita ndangamuntu zabo ntizibaho. Hagaragaye kandi zimwe mu nomero z'ikarita ndangamuntu zidahuye n'amazina yabo yanditseho kuri lisiti y'abamushyigikiye. Mbandaja ntiyasinyishije abantu nibura 12 bafatiye ikarita ndangamuntu mu turere 27 no ku ilisiti y'itora yarwo. Yatanze ilisiti y'abamushyigikiye mu turere 3 twonyine, ari natwo Gasabo, Bugesera na Kicukiro. Icyitonderwa: ibituzuye kuri lisiti y'abashyigikiye umukandida ntibishobora kuzuzwa nyuma y'itariki 30 z'ukwa gatanu 2024. Nous sommes le 20 mai 2024 à Matebe 2. Kongo itajengwa na sisi wenyewe.